Kera hari umugani uvuga ko inkuba, umwami, Imana n'urupfu byavaga inda imwe. Icyakora Bibiliya yera yo yahanuye ko hari igihe urupfu rutazabaho ukundi. Hagati aho ariko twese turapfa, nubwo dukora uko dushoboye kose ngo tubeho igihe kirekire. Umwami w'umunyabwenge Salomoni yaravuze ati, abazima bazi ko bazapfa, ariko kandi ntitubura kwibaza uko bizatugendekera nidupfa. Iyo dupfushije abo twakundaga tugira agahinda, dushobora kwibaza tuti, byabagendekeye bite? Ese barababara? Bashobora se kuturinda? Twese dushobora kubafasha? Ese hari igihe tuzongera kubabona? Ntirumenyerwa, nta n'urwifuza, ariko ruranga rukadusanga. Hari byinshi bivugwa ku rupfu, ariko ni gake uzumva havugwa ibiba ku mubiri w'umuntu iyo amaze gupfa. Dore ko kubera agahinda abantu baba bafite ntawe uba unashaka kubitekerezaho. Nyemerera tubane muri iki cyegeranyo cya Iseka News, tugusobanurire byinshi ku bibazo bibaza ku gikurikiraho iyo umuntu amaze gupfa. Njye ndi Aline Umutesi. Amadini yo muri iyi si asubiza ibyo bibazo mu buryo butandukanye. Hari ayigisha ko iyo wagize imyifatire myiza, iyo upfuye ujya mu ijuru. Waba waragize imyifatire mibi ukajya mu muriro w'iteka. Andi yo yigisha ko iyo umuntu apfuye ajya kubana n'abakurambere be. Hari n'andi yigisha ko abapfuye bajya ikuzimu bagacirwa urubanza, hanyuma bakazongera kuvuka bafite undi mubiri. Amadini hafi ya yose kandi, yaba ya kera cyangwa yo muri iki gihe, ahuriza ku gitekerezo cy'uko hari igice kitugize gikomeza kubaho iyo umubiri wacu umaze gupfa. Avuga ko mu buryo runaka dukomeza kubaho iteka dufite ubushobozi bwo kubona, kumva no gutekereza. Ariko se ibyo birashoboka? Ubusanzwe ibyiyumviro n'ibitekerezo byacu bikorana n'ubwonko, kandi iyo dupfuye ubwonko ntibukomeza gukora. Ubwo rero ibitekerezo, ibyiyumviro n'ibyiyumvo byacu bikomeza kwikoresha mu buryo bw'amayobera. Iyo ubwonko bwahagaze nabyo birahagarara. Ubushakashatsi butandukanye bwo bwagaragaje ko iyo umuntu amaze gupfa ako kanya umutima uhagarara, amaraso ntiyongere gutembera mu mitsi, ndetse n'umwuka mwiza oxygen ntiwongere kugera mu bice bitandukanye. Kutaboneka kwa oxygen bituma n'ibindi bice by'umubiri bihagarara gukora. Itumanaho hagati y'ubwonko n'ibindi bice rigahagarara, ari byo bituma umuntu atakaza ubwenge. Ubushakashatsi kandi buvuga ko mu masegonda 30 umutima uhagaze n'ibindi bice by'umubiri biba byamaze gusinzira, kandi ko nibura hagati y'iminota 4 n'5 umuntu amaze gupfa, mu bice by'umubiri ho oxygen yanyuraga hatangira kwiremamo undi mwuka wa carbon dioxide. Uyu wihutisha iyangirika ry'uturemangingo twose tugize umubiri tugatangira gupfa. Icyakora hari n'ubundi bushakashatsi bwakozwe n'umuhanga w'urwungano mu myakura, nervous system n'imikoranire y'ubwonko, Dr. Jimo Borjigin, bwerekana ko iyo umutima uhagaze aribwo ubwonko buba bukora cyane. Nyuma y'iminota 30 iyo umuntu apfuye, ibice by'umubiri nk'impyiko, induba, umwijima biba byahagaze kubera kubura umwuka mwiza. Gusa hari ibice bimara umwanya bigikora. Urugero nko ku bagabo, udusabo tw'intanga tuba tukiri tuzima kuko zo zipfa nyuma y'amasaha 36 umuntu apfuye. Mu isaha imwe nyuma yo gupfa, ubushyuhe mu mubiri w'umuntu buba bwagabanutse cyane, umubiri ugatangira gukonja kubera kwirunda kwa calcium mu mubiri. Ingingo zose mu masaha 2 ziba zimaze kuba ibinya, zitabasha kunyeganyega. Ibyo bitangirira ku ijosi, hagakurikiraho amaso, amajigo n'ahandi. Nyuma y'amasaha 12 umuntu apfuye, kubera kwirundira hamwe kw'amaraso, umubiri utangira kugira ibara risa n'ubururu. Amazi atangira gukamuka mu mubiri ku buryo ushobora gukeka ko inzara z'uwitabye Imana ziri gukura, nubwo atari ko biba bimeze. Nyuma y'amasaha 32 ibice bimwe bitangira kubora, bihereye mu mara n'urwungano ngogozi rwose, bikagenda bikwirakwira kugeza ku mutima n'ubwonko. Inda itangira kubyimba, uruhu rugakanyarara, mu gihe umubiri utangira gusa nk'icyatsi. Nyuma y'ukwezi umuntu amaze gupfa, umubiri uba umaze kubora ku kigero cya 60%, ndetse amagufa amwe n'amwe agaragara iyo hashize imyaka 2, ndetse agatangira kubora cyane cyane iyo ari ku gasozi. Mu gihe umuntu washyinguye mu butaka bishobora gutwara imyaka 100 ngo amagufwa abore. Ese kubizera bemera ko iyo umuntu apfuye ajya he? Ubuzima nyuma yo gupfa ni kimwe mu bibazo byigwaho cyane mu myemerere n'ubushakashatsi, aho abahanga batandukanye bakomeza kwibaza niba umuntu ajya mu ijuru, mu muriro, cyangwa se ahantu hatandukanye. Mu myemerere ya gikirisitu, abantu bemera ko abazima bazasubira mu ijuru niba barabaye abizerwa, naho abandi bagahanishwa kujya mu muriro utazima. Ibi bisobanurwa nk'ubuzima bw'iteka nyuma y'urupfu. Sigmund Freud, umuhanga mu mitekerereze, yavuze ko
ibyiyumviro by'ubuzima bw'iteka nyuma yo gupfa ari uburyo abantu bashaka kwihanganira umubabaro no kwirinda ibibazo by'ubuzima. Lewis, umwanditsi w'igitabo The Problem of Pain, yagaragaje ko mu myemerere ya gikirisitu abantu bafite amahirwe yo kugera mu ijuru niba barabaye abizerwa nyuma yo gupfa. Mu myemerere ya Isilamu, abantu bemera ko hari umunsi w'imperuka aho abantu bazahabwa ibihembo cyangwa ibihano hakurikijwe ibyo bakoze mu buzima bwabo. David Hume, umuhanga mu by'imyemerere, yagaragaje ko nta buryo buhamye bwo kumenya aho umuntu ajya nyuma yo gupfa, ko ibyo abantu bemera bishingiye ku myemerere yabo. Albert Einstein, nubwo yari umuhanga mu by'ubumenyi, yavuze ko umuntu ashobora kumva ko ubuzima bw'iteka ari ikintu cyihariye mu myemerere, ariko ko nta buryo buhamye bwo kubimenya mu bushakashatsi bwa siyansi. Ellen G. White, nk'umwe mu bayobozi b'idini rya Adventist, yavuze ko abantu badahita bajya mu ijuru cyangwa mu muriro, ahubwo ko ubuzima nyuma yo gupfa buzaba mu gihe cy'umunsi w'imperuka. Ibi byose bituma abantu batekereza ku myemerere yabo n'icyo bemera, ariko nta gisubizo cyemewe n'abantu bose bijyanye n'aho umuntu ajya nyuma yo gupfa. Nubwo ubushakashatsi bwimbitse ku bibazo by'ubuzima nyuma yo gupfa budatanga ibisubizo bihamye, imyemerere y'abantu ndetse n'imyizerere y'idini igira uruhare rukomeye mu gusobanura aho umuntu ajya nyuma yo gupfa. Ku bwanjye, ntekereza ko kuba umuntu agomba guhitamo cyangwa kwemera aho ajya nyuma yo gupfa biterwa n'uko yizera kandi n'uburyo yita ku ntego ze mu buzima. Birashoboka ko abantu benshi babona ibyo mu buryo butandukanye, ariko byose bituruka ku myemerere y'umuntu n'imyemerere agenderaho. Uko byaba biri kose, ibyemezo by'abashakashatsi cyangwa abategura inyigisho ku bintu nk'ibi bishingira ku myemerere, ubushakashatsi bw'ako kanya cyangwa ku ntego z'abemera. N'ubu nta gisubizo cyemewe n'abantu bose.